Ibi byabereye mu mudugudu wa Gashirwe mu kagari ka Gacurabwenge mu murenge wa Byumba ku mugoroba wo ku itariki ya kane Ugushyingo 2024 aho umusore Daniel Niyonkuru w'imyaka 20 y'amavuko wakoraga akazi ko mu rugo yafashe umuti w'iki imbeba awukoresha yiyahura kubera kubengwa n'umukobwa yari yarakunze. Abaturanyi b'uru rugo uyu musore yakoragamo bavuga ko yazize gukunda abantu benshi ndetse hakabura amahitamo. Giye natunguye saa 9 numvishije ngo kwa kidikoni ngo umwana we ngo wa mukozi wabo ngarangije kwiyahura yakoresheje ibinini ubwo nagendaga mu kazi saa 9 n'igice nibwo nabyumvishije ubwo ngeze hirya rero mbaza neza makuru nyabaje baravuga ngo yabuze amahitamo ngo hari abakobwa ngo benshi cyane yakundaga ngo none amahitamo ye yamunaniye ahisemo kwiyahura ubwo nagiye ngiye kubona mbona bamuzanye kuri moto nyine bamuhetse baramujyana bamushyira mu irijanse bamuvuye ariko nakanya gato yahise apfa nyine nibyo ngibyo ngiye nashoboye kumva naho ubundi nta bindi sinana sinzi ni wabo uretse ko numvishe none ahangaha bavuga ngo ni nyina w'Imana muri Kinyama nk'umuturanyi uriya mwana nanjye nubishe inkuru yuko yiyahuye ariko amakuru nakomeje kumva numvishe yuko yaba yazize kuba ngo yarakundanye n'umukobwa ariko ngo akaba yagiraga na benshi yakundaga noneho ngo abura amahitamo wo yari yakunze ngo amwanze ahita yiyahuza ikinini niko amakuru nayo oya ni inkuru y'inca mugongo uyu mwanzuro wafashwe n'uyu musore wo kwiyahura nyuma yo kubengwa abaturage basanga hari ubugwari kuko ngo abakobwa ari benshi urumva ntabwo yagombaga kwiyahura ko abakobwa barahari ni benshi yagombaga no guhitamo undi nibo ngo yaramwanze urumva iyo baza kuba babana akagira akantu k'umujinya kamurakaje kukuri uriya wita umujinya w'umurandura nzuzi urabye ari kuzatuma ashobora kuba yafata n'umwanzuro kuba yanakwiyahurana nawe ugasanga hagiye benshi ariko kuba yagiye wenyine ubwo nyine ni umuse wari wageze nge none umwana nje ndimo kumugira inama wa mwana we uri umusore kandi ufite inshuti nyinshi cyane wakwirinze ziriya nshuti ko zishobora kuba zirimo kukuyobya ugafata icyemezo uvuga ati nimba abakobwa batatu amahitamo yawe arakunaniye ushaka gupfa ruriya arambwa ati nge ntago nzapfa ruriya ubwo amahitamo na yawe ukoresha uko ushoboye ntuzagire gute ntuzagire inshuti nyinshi cyane ngo ziguture mu rwobo buri urubyiruko njye inama nabagira niba wenda afite mu nshuti nyinshi akabona inshuti imwe iramwanze yagakwiye kuvuga ati kashake nundi kuko abakobwa rwose barahari beza ntabwo hagakwiye gufata umwanzuro nk'uriya w'urukoza soni kuko n'ijambo ry'Imana ravuga ngo umuntu wiyahuye nta nubwo agera no mu bwami bw'ijuru ngo ararimbuka urumva ko buriya yirimbuye ni amakuru yemezwa n'ubuyobozi bw'umurenge wa Byumba ndetse bukaboneraho gusaba abaturage gutangira amakuru ku gihe mu gihe habaye ikibazo cyangwa se hari urwaye kuko bifasha birinda gukoresha imiti yica udusimba kuko yangiza ubuzima uyu ni ngezaho umuremyi Theoneste umuyobozi w'umurenge wa Byumba aye ajya kwa muganga kuri hospitali ya Byumba arimo amugiye nko saa 8 ngo amugejejeyo mu gitumuri cyere nka saa 2 aza kwitaba Imana tubaje ba nyiri ubwite we kuko atiye banayivuga tugira yuko babonaga ibirwaye busanzwe ariko ngo bakavuga bano ku binini imbeba aho yararyamye ubu rero iri imbeba bibi nuka urumva ashobora kubirya cyangwa ashobora kuba yateze imbeba ntabwo tugutembera inzego za cyangwa ngo zimenye icyaba cyamwishe niba ari ubwo binini by'imbeba niba ari uburwayi ubwo mu maboko y'inzego z'ubutabera zirimo kubikurikirana urumva nitwashinga niba yaniyahuye ngo nitwamenye niba ari ukwiyahura ariko icyo umuntu yavuga yagushinga abaturage ni ugutanga amakuru kugiye ku rentetiyare yose yaba yavutse yaba mu isiho yaba mu mudugudu kuba babivuga niyo ari umuntu urwaye uziko nabwo barabivuga dusaba abaturage ko bajya batangira amakuru ku gihe niba nabonye amakuru ku gihe birafasha bituma ntibavuta indi kese abantu bayifatanya nibura icya kabiri ni uko n'iyi miti yica nyine biramutse ari nabyo niyo bitaba byo ariko nabwo twasaturanye iyi miti bakoresha yica ibisi udusimba mu myaka bakoresha mu buryo bumwe butandukanye itayogenewe kuba y'abantu ni uko abantu bajya birinda kuyikoresha kuko yangiza ubuzima nubwo bimeze uko ariko hari andi makuru ava mu baturanyi ba kidikoni uyu Daniel yakoreraga avuga ko mu bihe bitandukanye uyu musore yagiye aho umukobwa bakundanaga amafaranga kabakaba ibihumbi 400 ngo ni muri gahunda yo kwizigamira nyuma uyu mukobwa aza no kumutenguha amubwira inkuru mbi cyane ko yamwanze ndetse ntiyanayamusubiza urwo rusobe rw'ibibazo n'ibikomere yatewe n'urukundo bituma uyu musore uturuka muri Nyamiyaga bituma afata umuti w'iki imbeba yiyambura ubuzima abakobwa barahari ni benshi yagombaga no guhitamo undi nibo ngo yaramwanze aha ni Gashirwe mu karere ka Gicumbi nanjye nditanga ishatse Lionel.